Yes, rika no gure ngusuze kandi nkwani ikazo umukunzi wacu dema kudukurikira munsi ku munsi rika ngubwire ngo uru gaciro cyane gose kuramaze ukanda subscribe ngubutse na utaraba yikora akuyikora kandi kugira ngo igihe cyose zadushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro n'ajye bashikuba kibona mu bambere ndetse kandi turushyeho no kugeza tubana 3-5 mu makuru yose ndetse n'ibiganiro bitandukanye bitambuka nga kuri bracket fino naro nubundi ongere nyemerere unize umwanya mutse cyane munsi turamburire hamwe izipaze amakuru mashya nubundi na makuru akomeshikenda atigisa ibitangaza amakuru bitandukanye ni kuva mu rukwego kuri uyu munsi kwa kane tariki ya 11 z'ukwezi kwa kane 2024 kugeza magingo ya turi ku mugoroba n'ubundi aho tugiye kurebera hamwe rero amwe mu makuru akomeye cyane yiriwe agaruka n'ibitangaza amakuru bitandukanye n'ubundi na makuru y'intambara ikomeye cyane komeshikenda ibera ku butaka bw'igihugu cya Kongo by'umwihariko umugi wa Goma uko ukomeshikenda uba isibaniro ndetse bikaba bitangazwa ko na bamwe mu bakurikiranweho cyangwa se mu bari bakomeshikenda bakora ubwicanyi hariya mu mugi wa Goma kugeza magingo ya n'ubundi batankugenda tabwa muri yombi aho nubundi harimo abasikare bw'ubucya Kongo cyangwa se mu ngabo z'ubucya Kongo FARDC ndetse na mu mutwe wa Wazarendo kugeza magingwa rero ni byinshi bikomeshwe ndabigarukwaho umutwe wa M23 ndetse ni uru rugimitwe inyeshyamba ryaramwe gucya Kongo ariyo AFC alias Forever giza magingwa nabo bamaze kuba nubundi basohora itangazo nubundi ryamaganira kuri ubu bwicanyi bugari bukomeshwe ndabakurirwa ari ya mu mugi wa Goma ni nyuma yuko nubundi ingabo za MONUSCO za rezero sikuba nubundi zakirukanwa n'inyeshyamba zo umutwe wa M23 ni hariya mu birindiro bya byari bisanzwe biri hariya muri teritwari ya Masisi ndetse by'umwihariko hariya mu gace ka Saki aho nubundi izi nyeshyamba z'umutwe wa M23 zabashikwa nubundi zacana umuriro ku ngabo za MONUSCO bituma iyi MONUSCO ihungira hariya mu mugi wa Goma icyakora inyeshyamba z'umutwe wa M23 zita zigarurira ibirindiro by'izi ngabo za MONUSCO byari bihariya mu mugi wa Saki ariko kandi zimigarura n'ibitwaro bigiye bitandukanye byanagiye bishingwa ku misozi igiye itandukanye mu rwego kugira ngo uyu mutwe wa M23 ukomeze kugenda ukora ubwirinzi mu bice bamaze kuba bakigarurira sibyo gusa kandi turaza kurebera hamwe imyigaragambyo ikomeye cyane komeshikenda ikorwa n'abaturage batuye mu mugi wa Goma ndetse bifuza ko uyu mutwe wa M23 ugomba kuba n'ubundi wamanuka ngo ukabasha kuba n'ubundi wabacungira umutekano ni nyuma yuko n'ubundi batagifitiye icyizere izi ngabo zigigucya kongo n'ubundi zizo zikomeshikenda zica abaturage zikwiriye kuba n'ubundi zacungira umutekano si ibyo gusa turaza kurebera hamwe n'andi makuru akomeye cyane aho kugiza magingwa ya andi makuru yakomeshikenda agaruka n'ibitangaza makuru bitandukanye ari ibindi bisasu byongeye kugwa hafi y'umugi wa Goma ibingibi byatumye abaturage bahungira hariya mu mugi wa Goma rwagati by'umwihariko na abaturage n'ubundi bari basanzwe bari abagwiza tungo bari basanzwe ari abacuruzi bahariya mu mugi wa Goma n'andi makuru menshi cyane agiye atandukanye turaza kuyarebera mu 5-5 mu buryo burambuye ariko kandi turaza kukubwira yuko kugiza magingwa n'ubundi uwitwa Flex Atwankisekedi n'umukuru w'icya Kongo nawe kugiza magingwa ya akwiye kuba ya n'ubundi mu gihugu cya Kongo haba indi ntambara y'ubutitani nyuma yuko kugeza magingwa n'ubundi akomeshikenda aburirwa irengero ku butaka bwa kiriya gihugu cya Kongo kandi intambara z'urudaca zo zikomeshikenda ziyabira zone rizibashe kuba n'ubundi zahagarara ibikorwa n'ubundi akomeshikenda biteza ikibazo gikomeye cyane hariya mu burasirazuba bwa kiriya gihugu cya Kongo igihugu cya Ukraine kugeza magingwa nacyo kiraza kurebera hamwe rero uburyo cyamaze kuba cyasinanya amasezerano ya gisirikare n'igihugu cya Kongo kugeza magingwa n'ubundi bashije kuba n'ubundi bashaka uburyo ngo bakorana mu bya gisirikare ndetse bakaba bamaze no kuba bashyira ambasade yabo mu gihugu cya Kongo n'ubundi no umuriro cyangwa se ni umuriro w'intambara ugiye kuba n'ubundi wagaragara ku butaka bwa kiriya gihugu cya Kongo n'ubundi komishikenda kigaragaramo ibibazo bigiye bitandukanye nubwo komishikenda unyumva kuri mikoro za Bracket TV ndi njye nyine ariko ntabwo ndi njye nyine muri studio ndi kumwe na mugenzi wanjye Tekimana Jean Pierre nk'ibisanzwe Tekimana Jean Pierre n'ubundi komishikenda tubana mu biganiro bigiye bitandukanye bitambuka nga kuri Bracket TV akomeshwe na nubundi akurikirana amakuru giye atandukanye akomeshwenda aturuka mu gihugu cya Kongo ndetse n'andi makuru akomeshwenda avugwa mu bindi bihugu bya hano muri East African Community aho akomeshwe nubundi ayakurikirana nubundi nawe akabashiko yabutugezaho yayatugezaho hano kuri Bracket TV mu buryo burambuye munyemere nubundi turaza kumuhereza ikaze nawe abashiko nubundi ya doa zimwe mu ngingo zinge
kugeza za makuru araza kuba yagarukaho n'ubundi turebe no kumirwana kumushikenda ibera hariya muri tetwari ya za masisi abaturage n'ubundi bakumushikenda bicwa diriko ku munsi wejo nabwo byatangajwe ko rero ubwo abakomando kabarewe bari bakumushikenda bisukiranya mu mugi ya Goma haje kuba n'ubundi haburamo ubuzima bw'abaturage bagera kuri 16 abandi nabo bakaba baragiye barasirwa mu bice bw'ibitandukanye harimo n'abarasiwe muri tagisi bavuye kuri banki reka tumuhikaze n'ubundi abashe kuba n'ubundi ya duhasi imwe mu ngingo z'ingenzi z'aya makuru agiye kuba n'ubundi nawe yatugezaho tugwahikaze Hese murakoze cyane n'ubundi makuru yacu turaza kwibandaho nko kumugenzi wanjye arabivuze n'ubundi turaza gukomeza kwerekereza mwakiraga igihugu cya Kongo dore ko ari kuvugwamo ibintu byinshi bige bitandukanye dore ko umutwe M23 ni uri kwisonga mu biri kuvuga bitewe n'uko ari umutwe ukomeje kugenda uhangana n'igisirikare cya Kongo ndetse n'indi mitwe itwaje intwaro yifatanyije na kiragi cya Kongo ariyo ya Mayimayi Wazarendo FDR ndetse n'indi mitwe igitandukanye ndetse n'ingabo zaturutse mu gihugu cy'u Burundi n'ingabo za Afrika y'Epfo ndetse n'ingabo za SADC zose zaje kuba zifatanya n'igisirikare cya FDC kugira ngo zize kuba zahangana n'umutwe M23 ariko n'ubundi byakomeje kugenda bigorana amakuru aravuga yuko noneho umutwe M23 nyuma yo gufata uduce tugiye dutandukanye ubu ngubu waje kuba ufunga imihanda igitandukanye ari nk'imihanda ya Shashaminova ubwo M23 n'ubundi yafata abaturage duce tugiye dutandukanye M23 yaje kuba ifunga imihanda dore ko ibikorwa bya leta cyangwa se ibikorwa remezo bya leta n'ubundi leta nabwo iri kuba yagezayo ibikoresho ahubwo M23 niyo iri gukomeza kugenda ibikora ibishoboka byose ndetse kugira ngo irinde abaturage bayo dore ko n'abaturage nabo bishimiye uburyo babayo cyangwa se uburyo umutwa M23 ukomeje kugenda ubafata neza andi makuru turaza kubabwira nyuma yuko ubwicanyi ndenga kamere n'ubundi bikorewe hari igoma nyuma yo kuraswa kw'abaturage batatu bari bavuye muri banki kuza kureba ya amafaranga baricwa ndetse banarasahugwa ayo mafaranga bari bavuye kureba muri banki umuvugizi wa M23 Lawrence Kanyuka n'ubundi yaje kuba atangaza ku rukuta rwa X rwahoze ari Twitter atangaza amagambo avuga yuko abaturage bo mu mugi wa Goma bagomba kuhagarara cyangwa se ibagaguruka bakamagana leta ya Kongo ndetse leta ya Kinshasa ariyo leta iyobowe na Félix Antoine Tshisekedi kugira ngo bayamagane kubera ko n'ubundi ngabasirikare cyangwa se leta ya Kongo n'ubundi iri gukomeza kugenda ibakorera ubwicanyi bigaragara yuko ngi leta ya Kongo n'ubundi ndambuwe ibafitiye n'ibindi byinshi mugenzi wanjye yagarukaho nk'uko abaturage bara mu mugi wa Goma n'ubundi bakomeje kugenda bahangayikaga bitewe n'ibisasu bigiye bitandukanye byagiye bigwa hariya tuze kureba uko bara abaturage cyangwa se bara abasirikare zirangabo za FDC n'abara ba Wazarendo ukuntu baje kuba bafatwa n'ubundi bikekwa ko baje kwica aribo bishe bara abaturage byose turaza kubirira hamwe gatsandwa kandi sinibyishye twe kwarebera hamwe gatanu kuri gatanu n'ubundi mu buryo burambuye ariko kandi ambere ko turambura aya makuru turagusaba ikintu kimwe gusa nabo kigoye isubye kujutega amatwi ndetse kandi ugakana no kuri subscribe kugira ngo niba ari ubwa mbere n'ubundi ujye ubasha nawe kuba wabona amakuru n'ibiganiro bitandukanye ariko kandi tukwibutsa no kuba wasiga igitekerezo cyawe aho ngaho muri comment kugira ngo tujye tubona ko ubana natwe gatanu kuri gatanu mu makuru yose ndetse n'ibiganiro bitandukanye abitambuka nga kuri Braka TV n'ubundi ramaze kwikorera rero tugwaye ikaze muri izi update cyangwa se muri aya makuru kuru akumushikenda agarukwa n'ibitangaza makuru bitandukanye kuri uno mugoroba wa tariki ya 11 z'ukwezi kwa kane 2024 n'ubundi turi ku munsi wo kuwa kane ngira ngo rero n'ubundi ni wamaze kuyikora cyangwa se wamaze gukanda subscribe ari ubwa mbere n'ubundi tugwaye ikaze ni kuva mu rwego kuri uyu munsi rero nubundi ngo akomeshwe indaga ruko kumakuru akomeye cyane na makuru nubundi inambara ikomeshwe nda ibera ku butaka bw'icya Kongo ni inambara ihanganishije imitwe y'inyeshyamba igitandukanye by'umwihariko aho umutwe wa M23 ukomeshwe nda uhangana n'imitwe y'inyeshyamba irimo umutwe wa FDR Wazarendo Mayimanya ndetse akazamo n'igisirikare cy'abacancuro b'abazungu by'umwihariko bo mu mutwe wa Blackwater akazamo ingabo zo mu muryango wa SADC ziganjemo izo muri Afrika y'Epfo ndetse na Tanzania izi ingabo rero n'ubundi zikaba zikomeshwe ndazikubitswa inshuro ndetse zigakubitirwa hamwe n'ingabo z'igihugu cya Kongo FARDC ndetse n'ingabo z'igihugu cy'u Burundi si ibyo gusa kandi kuko ingabo za MONUSCO nazo zikomeshwe ndazihurira n'uruva gusinya ku butaka bwa kiriya gihugu cya Kongo akaba ari ingabo n'ubundi zorejwe ku butaka bwa kiriya gihugu cya Kongo mu rwego kugira ngo n'ubundi zibashe kuba zagarura amahoro n'umutekano ku butaka bwa kiriya gihugu ariko kugeza amagingwa n'ubundi bamaze gucanwaho umuriro n'inyeshyamba z'umutwe wa M23 ndetse ibingibi bivamo kuba izi ngabo za MONUSCO zahunga ibirindiro
ibiganiro byabo ndetse babasha kuba bahungira mu mugi wa Goma. Byanavuyemo kandi kuba inyeshyamba z'umutwe wa M23 zarahise zigarurira ibitwaro byabo bigiye bitandukanye. Ni bamwe mu basirikare bakekwa kuba n'ubundi baragize uruhare cyangwa se bakurikiranwa kuba n'ubundi barishe abaturage bahariya mu mugi wa Goma. Namakuru akomeshenda agarukwaho kuva ku munsi wejo ubwo n'ubundi abandi bakomanduka bari basesekeraga hariya mu mugi wa Goma ubwo n'ubundi ngo bari bagiye kuba bakomeza kugenda bakaza umutekano hariya mu mugi wa Goma. Bitangazwa ko rero uyu cyangwa se abasirikare ngo bakomeje kugenda barasa abaturage bagiye batandukanye, dore ko hari abaturage bagera kuri batatu barasiwe muri tagisi bavuye kubikuza amafaranga kuri banki. Ibi ngibi bituma abaturage bagera kuri batatu basiga ubuzima. Yewe hari n'andi makuru n'ubundi avuga ko abandi baturage nabo barasiwe muri restora, naho n'ubundi abagera kuri batatu naho bahita bahasiga ubuzima. Ibi ngibi byose byakomeshwenda bitera ikibazo gikomeye cyane, ndetse bituma n'intambara isa naho igiye kuba yahindura isura nyuma y'ibura ry'uwitwa Fardc Tshisekedi n'ubundi n'usanzwe ari umukuru w'icya Kongo unaherutse kuba yatsinda aya matora y'umukuru w'icya Kongo yabaye ku itariki ya 20 z'ukwezi k'Ukuboza 2023, ndetse anarahirira izi nshingano ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa Mutarama 2024. Izo magingo ya uyu mugabo Tshisekedi akaba atari kubasha kurya cyangwa se ngabashe no kuba yakinyeganyeza nyuma y'uko n'ubundi ibiro bya presidence ye byamaze kuba byatangaza kuri ro uyu mugabo ameze nabi cyane hariya mu gihugu cy'Ububiligi, aho yamaze kuba n'ubundi ngo yajya no muri koma. Ibikorwa n'ubundi bikomeje kugenda cyangwa se ibikomeje kugenda biteza ikibazo gikomeye cyane kuri buri butaka cyangwa se mu burengerazuba bw'igihugu cya Kongo. Kwiza magingo n'ubundi akomeje kugenda haba intambara y'urudaca nyamara na mu gihugu cya Kongo akomeje kugenda agaragara kuri buri butaka, ari nako kandi kwiza magingo ya andi makuru twagiye tubabwira mu ngingo z'ingenzi ariyo ngi kuba nakifashishamo mugenzi wanjye Hategekimana Pio, nkuko n'ubundi nakomeje kugenda ngubwira ko yagiye nawe akurikirana amakuru agiye atandukanye by'umwihariko ayiganjemo ayo mu bihugu bigiye bitandukanye, ndetse turaza guhera cyangwa se araza guhera ku makuru yakomeje kugenda agarukwaho avuga ko igihugu cya Ukraine cyamaze kuba n'ubundi cyagirana amasezerano cyangwa se cyamaze kuba n'ubundi cyaha cyashinga ambasade ari ku butaka bw'igihugu cya Kongo, ndetse banagirana amasezerano mu bya gisirikare na kiriya gihugu cya Kongo. Reka tumuhe ikaze n'ubundi abashe kuba yaduha aya makuru mu buryo burambuye kugira ngo ubashe kuba wasobanukirwa. Yesu nko mugenzi wanjye arabigarutseho ubwo mu gihugu cya Kongo ku munsi wejo hari tariki ya 10 z'ukwezi kwa 4 2023 ubwo abaturage batatu bavaga muri banki kureba amafaranga nibwo baje kuraswa n'abasirikare n'ingabo za FIDC, n'ubundi abaturage kari batatu bahise basiga ubuzima ndetse n'abandi bantu bagiye batandukanye bahise bakoromekera. Ibi byose rero byabaye kuri uyu mugoroba wo kuri uyu wa gatatu tariki zo zari 10 nko narimaze kwikubwira haruguru. Ubwo bangaba bahise bitaba Imana rero umuvugizi cyangwa se umukuru w'umugi wa Goma yese atanga itangazo ko abita Kapendo Foste n'ubundi ayise atanga itangaza avuga yuko ingabo za FIDC n'ubundi zikomeje kugenda zikora ubwicanyi nenga kamere hara mu mugi wa Goma. Abangaba rero bari babishe n'ubundi bahise bahigwishwa uruhindu, dore ko baje kuba bafatwa bafashwe abantu batanu cyangwa se abasirikare batanu, batatu na ba FIDC ndetse n'abandi babiri na ba Wazarendo. Abangaba rero ngo nibo basigaye bakora ubwicanyi ndenga kamere ku baturage hari mu gihugu cya Kongo, ubwo babica bakabambura ibyo bafite ndetse ibindi bintu bigiye bitandukanye abasirikare bakabiryana. Nyuma yuko n'ubundi kuwa kabiri hashize nibwo undi musirikare n'ubundi yagiye muri restora arasiramo abaturage batatu nk'uko mugenzi wanjye yaramaze kubivuga. Abangaba nabo baze kuba basiga ubuzima gusa aba baturage cyangwa se abasirikare bafashwe n'ubundi ubu ngubu bahise bafungwa bagiye gukora iperereza kugira ko bagiye gukora iperereza kugira ngo barebe koko kari bo babikoze nibamwa n'icyaha n'ubundi bishoboka yuko bagomba gukatirwa igihano cy'urupfu kuko hari mu gihugu cya Kongo n'ubundi kira gihano cyaje kuba gisubirwaho. Andi makuru twari twabwiye rero nuko none igihugu cya Kongo gishaka kwagura ibikoresho bya gisirikare cyangwa se gishaka gukora igisirikare ikomeye cyane. Nibwo ministri w'ububanyi n'amahanga wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yasinyanaga amasezerano na ministri w'ububanyi n'amahanga wa Ukraine wo bita Suleiman Subaka. Uyu nguyu niwe wari hari mu gihugu cya Kongo ubwo barimo gusinyana amasezerano kuri uyu wa kane tariki yo ya 11 z'ukwezi kwa 4 2024 na kane basinyanye amasezerano y'ibijyanye n'ibya gisirikare. Nyuma yuko bagiranaga umubano mu mwaka w'igihumbi 1990 ubu ngubu noneho basinyanye amasezerano kujya buriye mu buryo bwa gisirikare. Ibigaragara yuko Ukraine ngiye kuba yahereza intwaro igihugu cya Kongo kugira ngo baze kuba bahangana n'uyu mutwe wa M23, dore ko no mu byo baganiriye nabyo birimo.
andi makuru twari twabwiye rero nuko hari mu gihugu cya Kongo nubundi M23 yo ikomeje kubana neza n'abaturage ku buryo bukomeye cyane nyuma yuko M23 yafunze imihanda igitandukanye harimo gashashaminova iyi mihanda iva igoma ijya muri utwo tundi duce M23 yaje kuba ifata arimo gazateritwari nyiragongo masisini tundi duce tugiye dutandukanye M23 rero yaje kuba ifungiye imihanda kugira ngo nagire ibikorwa bya leta nubundi bize kuba biyatambuka gusa M23 yo ikomeza kugenda ihahira abaturage cyangwa se ubashakira ibyo kurya ku buryo bitandukanye dore ko ireka ibiryo bivuye Goma bijya mu baturage cyangwa se ibindi birava mu baturage bijya mu mugi wa Goma kubigucururiza yo nubundi M23 yo irerika bigatambuka ubu ngo abaturage rero akomeje kwishimira uko M23 bafashe kuko nubundi agacifashe kose M23 yo ikomeza kugenda irinda abaturage baho ngaho kugira ngo bakomeze bagira amahoro ni nabyo byatumye abaturage bo mu mugi wa Goma bakuriye myigaragambyo ikomeye cyane nyuma yuko umuvugizi M23 urawurenze kanyuka yatangazaga ku rukuta rwa X akibona ubwicanyi ndenga kamere bwa rimaze gukorerwa bari abaturage batatu bari bavuye mu Bri Bank nibwo yatangaje ko abaturage bo mu mugi wa Goma bose bagomba guhaguruka ndetse bakanaba amaso bakamagana leta Kinshasa ari iyobewe na president Félix Antoine Tshisekedi bakayamagana bavuga yuko nubundi ibintu leta iri gukora bidakwiye ni nayo mpamvu bagomba kureka umutwa M23 ugahabwa uburenganzira bwawo ndetse ugafata inchingano kuko ngo leta ya Kongo nuburi ntakishoboye ubu ngubu abaturage bara mugi wa Goma bakomeje kuba aho bafite ubwoba ndetse bamwe banakugurisha utwabo bafite kugira ngo ubwi intambara izabitangiye kubara mu mugi wa Goma bazabona uko bahunga biboroheye kuko nubundi bigaragara yuko abaturage bari mu mugi wa Goma bakomeje kwishimira kuza mu Rwanda ni nyuma yuko ku munsi wo kwa gatatu ubwo bizihizaga iraidi abaturage bamwe na bamwe bari mu mugi wa Goma baje kuba binjira ku mupaka w'u Rwanda rwose nta kibazo baza kuba birira iraidi mu gihugu cy'u Rwanda ubwo basengeraga hari kuri stade umuganda ibyo byose rero nibyo biri gutera imungenge abasirikare b'igihugu cya Kongo nyuma yuko abaturage nubundi bo bakomeje kugenda bishimira service bari guhabwa gusa bagasohora basenga Imana bari kuyisaba ngo M23 ikaba yafata umugi wa Goma kugira ngo nabo bakomeze kugenda bagira amahoro. Yes ni byinshi nubundi byakomeje kugenda bigarukwa n'ibitangaza amakuru bitandukanye ariko nubundi uraza kutwemerera amakuru nubundi yakomeje kugenda agarukwa hot yasoreze ahangaha ariko kandi tugenda dutegura nandi makuru agiye atandukanye yakomeje kugenda yandikwa ni ndi bitangaza makuru bitandukanye ndetse tunifashisha n'imboni zacu ziri ku butaka bw'igihugu cyako ndetse n'ahandi yagiye atandukanye kugira ngo zibashikwe n'ubundi zatugezaho amakuru ariko tubashikwe tukagezaho gatanu kuri gatanu biciye anga kuri Ibraka TV ariko kandi icyo tugusaba kugira ngo amakuru yacu ajya kugeraho ku gihe n'ubwo kandi subscribe niba ari ubwa mbere ugeze anga kuri icyano yacu ndetse kandi ugasiga n'igitekerezo cyawe ngo muri comment kugira ngo tujye tubona ko ubana natwe gatanu kuri gatanu mu makuru yose ndetse n'ibiganiro bitandukanye abitambuka anga kuri Ibraka TV turabukunda cyane n'ubundi rukatuba